Tujya mu nzu, harashyushye, twigumira so heza. Okay. Nta kibazo. Icara ngaha. Kibura nari nzi ko bagutunganyije. No, mama si ubizi ko nta kibazo cyiwe. Ya, ndabizi, gusa ariko nyine bwari bwije cyane rigashiri. Ntabwo uzi ukuntu gutega bisi aba ari ibibazo. Shiri humura, tuzagura iyacu, sibyo? Ndabizi wabikora. Ibintu byo kugenda n'amaguru buri gicuku, humura bizarangira. Yego. Shiri nyine ndagukunda cyane, urabizi. Nanjye ndagukunda. Shiri, buri kimwe cyose nkora nyikora ku bwawe. Buri kintu cyose mpanga mu buzima bwanjye mushyira ku mwanya wa mbere. Kandi ndagukunda, urabizi cyane. Yego. Sasa nk'ubwo ubona ndimo ndatinda kuba nyine Shiri, ndi gutinda kuba twabana, si uko nagukunda, ahubwo ndimo ndubaka ubuzima tuzabamo njye nawe. Erega nagukunze mbona ko uzavamo umugabo mwiza. Shiri, kandi nyine sinshaka yuko umuryango uzatwomokaho abana nyine tuzabyara bazabaho nabi, babura uko biga, sibyo? Kandi nyine nawe ugasa neza, nibyo bintu mparanira. Shiri, rega ndagukunda, ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda baby, kandi niteguye kugutegereza kugeza igihe ubushobozi buzabonekera. Merci Shiri. Ikindi kandi ndagusezeranya yuko business ndimo ndubaka irangira vuba, ubundi njye nawe tukibanira ubuziraherezo. Shiri, ndahari ku bwawe. Shiri, ndagukunda cyane. Aho ni wowe cyakoze uzaranagaragara neza, aritegereza urareba ino nzu ni nziza, nanjye ndayikunda. Biremewe no kwinjira? Biremewe mani, mwana reba munakiri sarafungura basi. Aturebe nabi turebe. Sam, shana murarenze kabisa n'abandi. Yakoze umuhungu uratwemeje radukosora mu kwitekerezaho natwe murabona Shana neza brother, neza kabisa. Shamani nyine ntabwo biba byoroshye kugera ku gikorwa nk'iki ngiki. Gusa ariko nyine iyo ukoze cyane ubigeraho mani. Nibyo byanshoje kuba nagera kuri ibi ngibi. Gerageza ni ingenzi cyane. Shaka kabisa. Kandi ukoze igikorwa cyiza pe. Merci kabisa. Natwe ni ugushakisha uburyo natwe twazabibona. Congratulations bro. Merci kabisa. None se mwahabonye gute? Ni heza cyane ariko nyine murahabona gute se? Ni heza kabisa. Uyu musore bakeye afite inzu nziza i Kigali. Wallahi. Sha nyine no gushima Imana tu. Gusa nyine namwe mugire mu bikurikirane, dore namwe kuba mukodesha ni ikibazo. Biragoye biragoye. Turagushimira kuba warakoze ijoro n'amanywa ugeze ku gikorwa nk'iki by'agaciro kabisa. Natwe turimo turategura uburyo twagerageza tukaba twagura, natwe turimo turashaka ibiceri cyane. Turi kuyiga tudashyize amaboko hasi. Namwe mutera ikirenge mu cyanyu nyine nk'uko mbabanjirije tu. Igisigaye ukwita nzana umwana nta kintu gisigaye. Cyane cyawe ugiye kugitamo cyane mani. Murizo se. None dushaka amasuti. Cyane. Ndumva se mwebwe mugomba kuza imbere. Ni ugutegura pe. Tegura tuzambara nta ribi bibabi nta ribi. Shaka bisa. Birumvikana. Mani rero nyine wakoze kandi kwitanga mani, ahantu haturutse ni kure. Ni kure gufatirwa tukaza mani n'ibintu uba ufite urabizi twarababaranye bro. Twarakuranye. Yewe birashimisha kuri ku gikorwa nk'iki ngiki kabisa. Kubasha kuba wakubaka inzu nziza nk'iyi Kigali. Ibi ntabona ukuntu ugiye gushimira. Sinari mfite gahunda nyinshi ariko navuze ntabwo nagutengura umuvandimwe. Shaka kabisa umusa. Hari umuntu w'umugabo kabisa. Ahundi mwebwe dore mutuye hafi muzajya mwongeraho. Tuba duhari. Tuzajya tuhagera ntari bitugusure, jokinga ntari. Sitori ziracyari nyinshi. Ziracyari nyinshi cyane nubwo uteye intambwe ariko ntabwo bivuze ko nyine badutererana nyine tu. Natwe turacyahiga anytime gutya na gutya. Gusa nanjye ntabwo birangiriye aha ngaha, imishinga ni myinshi. Nguze inzu ariko hari ibindi byinshi ngomba kugeraho kandi nzabigeraho kubera gukora cyane. Birumvikana. So rero ngewe nakubwiye ko naje Kigali aje muri diro nyinshi cyane. Nihangana ngiye kubacomoka nsigaye muri wabani buriya nzagaruka ubutaha mfite umwanya tumwe n'ako kantu. Niko bimeze kandi nishimiye buriya n'inshuti zawe kabisa. Kandi wakoze ku mwanya wa mayi. Ntari bro. Kandi Imana iguhe umugisha kabisa. Merci kabisa. Reka nsigaye n'aba basaza muri tubona kandi. Musa tujye mu nzu. Yes, baby. Hi. Hi. Well, how are you? I'm good. Umeze neza. Yego, umeze neza. Ariko se ko watinze, ko natekerezaga icyo wabaye. Oh, finally nahageze. Umeze neza se. Ariko ndakubona. Babe, reka wowe urunungura, urasa neza kabisa. Thank you. You're welcome. Bite se? Ni sawa. Umeze neza? Yego. Nari ngukumbuye kabisa. Nawe wari unkumbuye? Hano se ko hasa neza. Si bisanzwe se subizi ko. Wimukiye ahantu heza. Gusa urumva iwanjye habura kuba hasa neza. Babe, none se? Ni fresh. Umeze neza? Yego. Ariko se ko wagira ngo ntabwo wari unkumbuye. Babe, nari ngukumbuye ariko ntukavuge ibintu nk'ibi. Sure. Yego. Wari unkumbuye? Ngaho binyereke. Keke. Kutanyamikangiriza. Binyereke nyine niba wari unkumbuye. Rese kuri kwisetsa se go. Kamere. Tugiye kubara gatatu samusubira inyuma. Aha. Ubundi iyo uje gusuhuza shere wawe uramusimbukira. Ngaho bikore turebe. Bikore turebe. Babe. Jesus God. Hari ikibazo twajya mu cyumba. No, babe. Asobanura hose tubaganirira ikibazo. Nawe. Okay. Ntacyo. Mbese byangiye iki babe? Byangiye iki? Waretse twaguma muri salo gakeya se. Ufite ubwoba se? Ufite ubwoba ko hari icyo nagutwara se? Si ibyo mvuze. Humura ntabwo njyana. None se? Bisaba? Nari ngukumbuye bya hatari. Noneho twagira ngo umaze nk'iminsi uba nko muri Amerika. Urasa neza byatari. Amafaranga subiza. Nabura gusa neza guteze mfite amafaranga. Ahubwo bebe, nari nibagiwe kukwakira. Ndakwakiriza igihe. Juice. Juice. Hari mango, hari pome. Hakushirira cyangwa mbaza ikintu unywa. Okay, reka muhitiremo. Njyewe wasanze ndi kwinywera amazi rero, njyewe buriya nkunda amazi. Sigaye warabaye iki se? Sigaye warabaye iki ko usigaye winywesha ibintu by'amazi? Mu nda numvaga ntameze neza niyo mpamvu nanyweye amazi. Ni ukuvuga ngo mu minsi ibiri ndagenda nkagaruka utakibuka n'ikintu. Oya babe, ni uko mba ngira ngo reka nawe wihitiremo. Reka ndebe. Aka niko naguhitiyemo. Urumva kameze gute? Kameze bo? Zikunze nk'uwanyibyariye we. Ntabwo naguhitiramo nabi ndakuzi. Sho. Ndagukunda. Ndagukunda nanjye ariko urabizi. Kandi ndagukunda cyane. Ndashaka no kuzakugira umugore. Kuko ubushobozi ndabufite urabibona ko ufite ubushobozi bwo kuzakugira umugore. Kwinjira umugore? Amafaranga ndayafite. Inzu ni yanjye ntabwo nyikodesha. Urabona ko ni inzu ari nziza, sibyo? Gusa ko mbikubwira ntiwishime. It's okay, babe. Ntabwo ushaka ko nzaba umugabo wawe? Ntabwo nabyanga. Mbese singukunda. Gusa nyine ibintu byo kongera umugore. Ufite ikihe kibazo? Nyine mba numva ntazi gusa nyine nta kibazo. Urishimye se? Ndishimye cyane. Nose iyo wishimye ahubwo be reka tubireke bitatwangiriza mu dutwaremo. Sibyo? Hari ikibazo se nawe? Nta kibazo be. Nese niba wishimye ko nta kintu uri gukora ngo ndebe. Okay bo. None se ndashaka gusaba akantu. Urakemera? Yego. Haguruka mwereke akantu nshaka gusaba. Mpagaze se kandi? Haguruka mwereke. Hindukira gutya. Ngaho mfata gutya. Ndashaka gusiga ufite ibiro. Ndashaka ko tujya mu cyumba. Tujya mu cyumba. Please. Okay. Urashaka kumenera amazi? Yampaye. Yes, babe. Oui, boy. Ni sawa. I miss you more, boo. Oui, ndakumva. Hari ikintu washaka kumbwira? Waje mu rugo se komare? Ngwino nta kibazo. Ndanagukumbuye sha. Ngwino. Sawa bubu. Yes. Baby. Bite. Sawa. Umeze gute sha? Umeze neza. Ako se kuki nsigaye mukumbura cyane? Uko dukundana. Welcome. Thank you. Bite se? Umeze gute? Ese ko mbona ibintu by'akazi siga warabiciye amazi. Njyewe se akazi kanjye nkakorera online reka nta biba birenze. Akenshi mba nibereye hano ndi kuri mashini, akazi mba nagashoje rero. Umeze gute se? Uzi ko wambwiye cyagiye ngo hari ikintu ushaka kumbwira nkumva ubwoba buranyishe. Ubwo hose bw'iki? Sinzi impamvu numvishe igitima gikubise ariko nizere ko ari inkuru nziza. Ni inkuru nziza. Ni inkuru nziza byataye. Ndabizi urayikunda. Ntabwo rega wowe wambwira inkuru mbi. Bite se? Ni byiza. Umeze neza. Buri munsi uba usa neza, buri uko mubonye buri munsi mbona ugenda uhinduka. Ese ko ibyo bintu buri kumbwira bimeze nka kwa kundi bavuga ngo inyata y'umukunzi ibonamo amaribori. Ushobora no kuba umbeshya wowe. Urumva umukunzi wanjye koko ibyo ni imyaka yahurira. Ntabwo nakubeshya sho. Ndagukunda cyane kandi urabizi. Ntabwo nakureka rero. Ngaho mbwira rero ngo washaka kumbwira iki? Nyine. Urebye. Come on, ko uri kugira. Se ko mbona biguteye ikibazo utari kumbwira? Ni amakuru meza nyine. Ni amakuru meza? None se ko mbona uri kubanza ukabitekerezaho cyane. Hari ikibazo waba ufite? Oya. Ufite ukeneye amafaranga se? Oya, ni amafaranga. Amafaranga yahumura ndayaguha. Ni amafaranga nkeneye ishiri. Ukeneye iki se? Nyine. Nashaka kukubwira. Gusa babe, wambwiye. Atuje nkakubwira ariko. Mbwira nyine. Nashaka kukubwira ko. Bebe. Ndatwite. Ugize? Ndatwite. Ugize gute? None se be, ko mbona ndi kubikubwira ugahita undekuza ukamunga. Si amakuru meza kuri twese. Ngo uratwite? Yego. Oya. Uratwite? Yego. None se si amakuru meza kuri twebwe? Ko uri Kigali utwite. Be, uratwite? Yego ndatwite. Inda yande yanjye? Ahubwo none se be urumva yaba ari iyande? Oya, iyo ndashaka aho ijyana kabisa. Nyijyane hehe kandi? Wapi, ibyo gutwita ntabwo byari birimo bebe. Mu bintu twumvikanye koko uko ubizi gutwita byari birimo? Oya, iyo nda ntabwo ari iyanjye. Wapi. Wapi kabisa. Kundeba gutyo? Ariko manzi ufite ikihe kibazo? None se utangiye no kungira gutya? None wowe urumva ibintu uri kumbwira byumvikana? Iyo ndushaka wijyana. Ntabwo twari twabyumvikanye ngo gutwita ngo ntabwo. None se njyewe nawe twigeze twumvikana ibintu byo gutwita? None se sheri, okay. Reka noneho reka kurakara, reka tubyoroshye. N'ubundi si wahoraga umuporopoza ko twabana, ufite inzu, ufite amafaranga, ufite buri kimwe. Reka nze twibane. Twabana. Turabana hese. None se be, si ufite inzu, ufite amafaranga, nta kintu ubuze cyane. Iyi nzu ntabwo ari iyanjye be. Iyi nzu nanjye ndacumbitse. Urashaka ko tubana twese tugacumbika se? Uracumbitse? Iyi nzu ni iya murumuna wanjye ntabwo ari iyanjye. Niyo mpamvu rero iyo nda rwose wayikuramo na ubundi umukobwa w'i Kigali atwita gute? Ntabwo ariko hari ibintu mbwiye ntumvishe neza ngo ugize ute? Uracumbitse? Ndacumbitse da. None ntabwo Sinageraga aha ngaho umbwira ko ibintu byose. Se uzajya wemera ibyo umusore wese akubwiye? Ni ukuvuga ngo kuva ku itangiriro warambeshyaga. Ibyo ntabwo mbizi. Nese wasi ntabwo unkunda. Ndagukunda ariko ntabwo ngiye nkunda uwo mwana. Nkunda wowe rwose ndagukunda ariko ntabwo ngiye ndaba tayari kubana nawe. Bro, none se. Bro, none se. Kureba gutya. Sheri. Ngo abasheri. Noneho muransheje. Ngo baby, ibi ni ibyo nanjye nyita. Ngerarya. Ndakwinginze mbabarira. Noneho muri kunshanga. Wowe uri sheri wa petit frère? C'est pourquoi ntabyo wambwiye. Ntabyo wari uzi se? Nari kubimenya se wigeze umunyereka? Njye ndarengana nta kintu nzi. Ndarengana kabisa. Wiki nyuma y'amasezerano yose ni ibindi unkoreye. Ako mazi muri kumwe. Iyi ni dialogue. Dekurasi. Wambabariye. Kumbe. Mvumubwire. Wisamye wasandaye igihe cyakurenganye. Nyuma y'ibyo unkoreye byose. Turushye. Ntabwo nzi ko abakobwa bimeze. Nanjye ngutesha. Usigare wicaye aho ngaho. Ese ubundi nanjye uharanira gushoka.